Turabasuhuje mwese abadukurikiye, muranzi neza cano Rukando w'Imana, bongeyeho shira irungu. Bageze kwa Rukando w'Imana nta rungu ugomba kugira, urishima ukanezerwa ugasusuruka, nta mbeho nta bukonje. Aha rero dufite umushyitsi watugendereye, yari amaze igihe kinini ambwira ko azaza kudusura, agira ngo atuganirize, mbese amatsiko ashire. Yari afite amatsiko menshi, ariko nizera ko uyu munsi yatugendereye tuganira kuri buri kimwe, icyo ashaka kumenya akakimenya. Rubangukanabigwi, Kagira Imana. Muraho neza? Amahoro cyane. Ni karibu iwacu kwa Rukando w'Imana. Reka mbanze nsuhuze bene Rukando w'Imana, muraho neza ngo kagira Imana mwe. Niko mbayiteye ibiganza byombi, Rubangukanabigwi njya mbigenza gutya. Nizere ko muri amahoro kandi mwizihiwe. Uru rugo ni rugari kandi ni urugo kuko rwije imbaga. Nishimiye kuza gutaramana namwe. Nk'uko abivuze rero ni ati uyu munsi dufite umushyitsi wifuje kuza kubana natwe kugira ngo tuganire byinshi byimbitse, by'umwihariko ku nganzo nabonye muri uru rugo. Ngira ngo namwe niyo mpamvu itumye muhari, cyane ko mumukurikiye, cyane ko mutamukurikirana. Ndabizi ntabwo muri abashinjacyaha, ahubwo muri inshuti nziza, muri amaboko y'uru rugo kwa Rukando w'Imana. Naje rero Ruka, naje kugira ngo twizihirwe. Maze iminsi ngukurikira ku mbuga, kuri uru rubuga rwawe, nanjye nkumva mfite amatsiko, nkumva nifuje kuza kugira ngo nanjye unaramire, kugira ngo nze uncurangire, kugira ngo nze unyizihire, kugira ngo nze twizihirane mbega muri ubwo buryo. Ndagira ngo unyemerere unyakire, nyakira ubanze ukoreshe iki gicurangisho cyawe, ndetse kandi unyakirane na bene Rukando w'Imana, unyakirane n'abashyitsi bashyashya, abantu mugeze muri uru rugo bwa mbere. Mushyigikire uru rugo, mukore like, mukore subscribe, share ndetse na comment. Nuko tuza gira gutya maze ukiranure nkumve. Murumva ko uyu mugabo yabigize umuco, nta rungu kwa Rukando w'Imana. Ikaze rero, nuko baduha ikaze, ntimugire ngo harebe ibindi. Wowe uvuza ryanjye, ni wowe murantekereza, ni wowe wantwaye umutima, nshuti ndagukunda, siryari uzaza tukibanira. Nyakubahwa Rubangukanabigwi rero, Kabyara. inshuti nziza idatenguha, nari maze igihe numva rwose nanjye mfite amatsiko yo kureba MC Rubangukanabigwi, numva uzaza ryari ngo twibanire, tuganire, dushire urukumbuzi rwose. Umva, Ubikoze neza nawe nyakiri. Muranezerewe cyane, ndakwakiriye rwose, ni karibu. Karibu. Nyagera. Rwose. Uhinduye ihogoza nyagera, ndi hari umusaza uhinduka ihogoza. Nta makuru ufite wowe. Rwose nagiye ngukurikirana mu bitaramo aho utaramira abantu bakishima, bakizihirwa. Ukora ubwa MC, ukora MC neza, uyobora ibyo bikorwa neza, uzi kuvugira inka, ibyo bintu byose nkabireba. Kuriya muntu nzamubona gute koko, nzamubona gute? Rukando w'Imana. Kubw'amahirwe nagiye kugira amahirwe numva urampamagaye, uramenyesha uti ndumva nshaka kumenya, ndumva nshaka kumenya iwawe. Ukankurikirana rero. Rwose. Uti ngira ntego mvugira inka. Avugira inka. Ariko buri inka zagera abavugizi muri iki gihugu zaribwa. Nta bavugizi zifite. Umva, njyewe rwose buriya nagukuriye ingofero, ndavuga nti cyangwa uriya muntu nkazamubona, nuko ngiye kugira Imana numva. Maze rero nishimiye yuko nkurikira, ariko reka tugire ibyo duha ubugororangingo. Yego. Buriya mvuga amazina y'inka, nkavuga inka, ariko sinavugira inka. Mbaye umuvugizi wazo muri iki gihugu, ntawayirya. Banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti bakunzi ba Rukando w'Imana, nta munyarwanda uvugira inka. Abanyarwanda tuvuga amazina y'inka, abanyarwanda tukavuga inka. Mutazamera nka Rukando w'Imana umbeshye ngo ndi umuvugizi w'inka kandi ziribwa mu gihugu. Maze rero kandi nanone icyo ngukundira umutaramyi mwiza. Ndagira ngo ukomeze uducurangire, ibibazo turaza kubigeraho mu kanya, ubwo ntiturabigeraho, uracyari kunyakira. Komeza uducurangire. Yego. Ni umuhanga, afite ukuntu agenda akozaho udutoki. Wawumvise umurya, mureke bya bindi bamwegera. Uru rugo nta rungu ribamo. Ubwo se indirimbo ari gucuranga ntabwo muri kuyumva? Ntuze no kwiririmba, ukomeze ucurange gutyo. Barimo barayumva nabo, nibaririmbe, tubacurangire baririmbe. Gute mwe mutazaririmba? Nta kintu muri kumvamo? Gute twabaririmbira mwe mutaririmba? Kakajyana namwe ngaho nimukaririmbe twumve. Komeza ubashyireho rwose. Uwa mbere muri comment wamaze kumva ino ndirimbo, ndagira ngo ugende wandikemo ino ndirimbo kuko yitwa. Uwa kabiri atubwire igitero cya mbere uko cyitwa, uwa gatatu atubwire igitero cya kabiri n'icya gatatu n'icya kane, kugeza murangije indirimbo yose. Mugende mutubwira ibyo bitero byayo niba mwamaze kuyumva neza. Urakoze cyane, urakoze cyane, urakoze cyane bene Rukano w'Imana. Uwo murya mwawumvise? Mwumvise indirimbo yitwa ngo iki? Ni iyande? Ni iya gihe ki? Mwamaze kuyimenya? Mutubwire iyo ndirimbo ko yitwa, mutubwire igitero cya mbere, icya kabiri n'icya gatatu muri comment. Ese muri kubyumva gute? Rukando w'Imana, harya ngo mwawugize umuco iwanyu, ngo muri abakirigitananga n'abakirigita gitari? Cyane rwose pepe. Iyi ni gakondo kawe se k'iwanyu cyangwa? Ni gakondo k'iwanyu. Ni irage? Ni irage rwose. Warazwe nande ubwo? Na sogokuru. Ubu yaracurangaga cyane rwose. Iwanyu muratarama rigatana ritigeze amakaraza. Cyane rwose. Kwa kundi nabibonye nanjye bikampuruza nkaba naje nahageze. Nabikunze cyane, ariko umuco baravuga ngo nuramuka ubonye Rukando w'Imana, nuramuka ubonye ubu bwenge ufite ubujyanye ukagenda nta muntu busigiye, uzamenye kunyaza u Rwanda. Ukore ku buryo iyi mpano ufite utazayijyana. Ntabwo tuzi igihe usigaje, ariko ntabwo turi kugutega iminsi, turacyagufite. Niyo mpamvu kuva uyu munsi bene Rukando w'Imana mumwegere, abasigire iyi mpano afite, namwe mugire ikintu musigarana. Nanjye nahageze kugira ngo ngire icyo njyana, ndetse n'ejo nzagaruka n'ejo bundi, ariko mfite gahunda igira iti umuco nyarwanda wande wagagaze ugabe amashami, n'abazabyiruka bazasange ubukombe bw'uyu muco bukomeje kuganza. Rero nawe inkunga ugiye guha u Rwanda, ugire ikintu usigira bene u Rwanda. Ariko nanone kandi ntuze kwiheba utaza kumva ndi kuvuga gutyo gusa, hari icyo wasize. Uyu munsi turagukurikira ku rubuga rwawe, ziriya ndirimbo ucuranga hari abazazigeraho bige gucuranga. Ntugire ubwoba, hari impano uri guhereza abanyarwanda. Ariko nanone bibaye byiza hari umuntu wazasigara umucuranzi ukavuga ngo uyu nguyu ni njye nasize muremye. Humura, ntabwo waba unyaze u Rwanda. Kagira Imana, ngaho dushyirireho agashyinguracumu tugere gutya tugane imuherero w'igitaramo, ubundi dusoze. Kagira Imana, kandi nishimiye kuba muri uru rugo. Urugo ni heza rwose. Murakoze cyane. Twishimiye kubakira, twishimiye kubana namwe, tubakumbuye ngo ni ryari muzaza tukabana muri iki kiganiro, tukabana muri iki gitaramo. Ariko uyu munsi turishimye cyane, twari tubakumbuye bikomeye rwose. Ubu ku mutima haratuje, ku mutima hameze neza. Umutima haracururutse, twari dufite umutima uhagaze kuko tutari twakabonye amahirwe yo kubabona, ariko uyu munsi twagize umugisha wo kubana namwe. Ubwo rero nagira ngo mbwire abadukurikira ko channel Ruka Nduwimana iririmba indirimbo z'Imana, ikaririmba n'indirimbo z'urukundo, abasore bashaka kurushinga ndetse n'inkumi zishaka kubana n'abakunzi bazo. Rero turabataramira mu bukwe, tukavuga ayo mazina y'inka, mbese dukora byinshi bitandukanye. Muzagane kuri iyo channel, hanyuma hariho nimero muzatubona, ubundi muze tubane, twishimane, dutaramane, dufatanye kubaka u Rwanda. Ariko umushyitsi nyine ngo akurisha imbuto, nari nabitse akanozangendo. Yego. Numvaga ko twari tugikeneye gutaramana, ariko kuko ansabye ko akeneye gushingura ibirenge, reka tumuherekeze neza. Murakoze cyane.